Bwana urusaku bivuga iki? Nubwo abantu bamwe bakomeje kuvuga bagatanga n'ibisobanuro binyuranye ku bijyanye n'ifungwa ryo guhamagara abayisilamu kuza gusenga mu rukerera icyo bita mu gicuku kiri butaracya, ntabwo isengesho ubwaryo ryigeze rihagarikwa, ahubwo icyumvikanweho ni uko rizajya rikorwa ariko ritahamagawe mu buryo bwo bikorwa bya bindi byakanguraga abantu baryamye mu rukerera kandi bo bitabareba. Ikindi ni uko mu mategeko hari ibipimo by'urusaku ntarengwa kandi hari uburyo bipimwa, abantu barabisobanuriwe kandi ni ibintu bishobora kugenzurwa mu buryo bw'ubuhanga. Urusaku rushobora kuba rubangamira abandi ni uruhe, ntabwo ari umuntu usuhuza undi, ntabwo ari umuntu, ariko ibipimo birahari n'igihe bigomba kuba binakorerwa. Ikindi cyagaragaye mu mabwiriza yari yateguwe ni uko gutangira kubara ko abantu basakuriza abandi ubundi bibara kugeza mu masaha yine z'ijoro, ariko igihe abantu bose biba byitwa ko benshi barangije imirimo bageze mu ngo batangiye kuruhuka, hari abatinda ubungabo baba bari mu bindi baba barimo n'ibindi, ariko ni icyo cyafashweho icyemezo. Kandi hari amabwiriza abisobanura azagaragariza buri wese, ari uwa hoteli, ari uwa bar, ari uwa resitora, ari abategura ibikorwa byo kwakira abantu, ari iminsi mikuru bakira abantu, buri cyiciro kizajya cyerekwa uburyo ki n'ibyo kigomba kubahiriza. Rero abasenga bagomba gukomeza bagasenga ariko bakazirikana ibyo batagomba kurengaho byabangamira abandi. Arabunari nabonye batangiye kwandika ngo abajya gusenga nimugoroba, abajya mu miryango remezo, abajya muri twibature, ibyo byose ntabwo bibujijwe rwose. Ikibi gusa ni ukubijyamo muri amasaha y'igicuku ukavuza ibishobora guhungabanya, bishobora gutera urusaku ruhungabanya uburenganzira bw'abandi bo barimo baruhuka. Rero ndagira ngo ibyo bisobanuke neza. Kurwanya urusaku bivuga iki? Amategeko tugenderaho, itegeko nimero 48 bar 2018, urumva ni itegeko ryatowe kera hashize imyaka 4-5 hafi, kandi itegeko ryavuguruwe ryatowe muri 2004 ku kurengera ibidukikije. Aho ngaho niho bavugamo mu ngingo ya 43, bavugamo ko ibintu byose bishobora gutera urusaku rwakwangiza abantu ndetse cyangwa byahungabanya imibereho yabo cyangwa n'uburenganzira bwabo bihagaritswe, hanyuma bakongera bakerekana mu ngingo ya 53 abatazabyubahiriza uko bizagenda n'uburyo bazahanwa. Iyo ugiye muri code penale naho usanga mu ngingo zaryo nayo harimo ibyo bibuza izo kugusakuriza abaturage nijoro no gutera kubabuza amahoro. Mu ngingo zayo ya 37 haganye hagaragaramo n'ibihano, bakagaragaza urusaku rurengeje icyari cyo, bakagaragaza n'ibihano bagenera kuri icyo cyaha. Icyabayeho ni uko itegeko ryaratowe ntiryubahirizwa. Cya kabiri, amabwiriza nayo yarateguwe nayo ntiyubahirizwa. Icya gatatu, abo bireba nibo bagiye kuza kutubwira ngo ariko kimudufungiye, kandi itegeko rijya gutorwa bari bariganiriyeho n'abantu banyuranye, ariko twaje gusanga ni abantu batari basobanukiwe n'icyafashwe nk'icyemezo. Icyemezo cyafashwe ntabwo ari kuvanaho gusenga at all, ntabwo ari kuvanaho gusenga kw'abayisilamu, ntabwo ari kuvanaho gusenga kw'abakirisitu gatolika, abaporoso, abapantekote, no. Arabafite za bar na za resitora, arabafite utubyiniro za boite de nuit, arabafite za karaoke, abateganyije
ubukwe busanzwe cyangwa ubukwe bunini za parties nyuranye abo bose bagomba kuzirikana ko iyo bari mu gusenga iyo bari mu bukwe yari mu byabo hari abandi nabo bari hafi aho bafite uburenganzira bwabo nabo badakwiriye kuba bavuga bati baba nubwo wagiye gusenga ntabwo turi buryame ntabwo turi businzire baba nubwo wagiye gusenga ntabwo turi bwirirwe ntabwo buri buke birasaba rero kugira ngo abantu bazirikane ko ntabwo habayeho kubuza abantu gusenga habayeho kubasaba ko basenga ariko bazirikana ko n'abaturage nabo bafite uburenganzira bwo kuruhuka ngira ngo ubirebye tuvugana na mufti ejo twumvikanaga ko ibyabereye ku manywa byo bitarebwa n'iyo mategeko kuko no ku manywa hari ibindi bintu biba bisakuza imodoka amamashini inganda biba bisakuza so ariko ibyo bigomba kubahirizwa ahandi hose mu Rwanda haba hari iki kibazo nanone cy'abantu basakuriza abandi baba ari abakora inganda baba ari abakora amasengesho n'abandi bamenye ko ibyo bintu bibujijwe guhera ejo bundi gihe hafatwa icyemezo gishya mu bikorwa ritegeko ndetse n'abandi bantu turaza kuri baha kujya no barimenye bajye barikoresha ariko kuzuvuza amahoni n'ijoro muri karitsiye watashukerewe abandi baryana hari amafaranga agira ngo bashobora kuguca bakajya baguca buri munsi ndagira ngo hari abaturage twaganiriye muri no minsi akatubwira ati mwarakoze ati abantu rero tumereye nabi aho ngaho rero baba mu mazu bakaza bakavuza amahoni batasamura neza saa cyenda z'ijoro babyutsa abandi baturage buriya nabo hari itegeko ribahana uri kusibyo ko abantu bataba babizi itegeko ribahana ndetse rinanava no ku mafaranga ibihumbi 500 bikajya kuri miliyoni ndetse n'ibindi bishobora kuba byaza mu miliyoni ariko aho hose bashobora hari urusa kuba muri bar haba muri resitora haba muri hoteli haba hakorewe ibirori cyangwa ibindi ntabwo bafite uburenganzira bwo gusakuriza abandi bari kuruhuka abaturage nabo niyo mpamvu ariko mu mabwiriza nabonaga yategurwaga yateguwe hari harimo guhera saa yine kugeza mu gitondo saa yine z'ijoro kugeza mu gitondo saa kumi n'ebyiri ndetse hari naho bagaragaza yuko abantu bashobora kuba bafite igikorwa kidasanzwe muri iryo dini cyangwa itorero bashobora kubisabira uruhusa bafite gahunda idasanzwe y'ukwemera kwabo bafite ikidasanzwe bari gukora bagomba kuba bashobora kubisabira uruhusa abantu bagasuzuma bakareba niba bishoboka ariko abantu bumve yuko ntabwo ari abayisilamu rwose twibasiye nta nubwo twabikora n'abakatolika ntitwabikora abaporoso ntitwabikora adepende twabikora abandi bose bashoboka ntabwo twabikora so rero bumve ko turi kumwe nabo ko nabo natwe turi abayoboke b'ayo madini yose nyango umwe wari umuporoso undi ari umugatolika undi ari umudivantiste bafata ibyemezo bishaka kuvuga rero ko nta cyemezo cyafatwa kibangamiye abaturage ariko abacuruzi n'abikorera abandi ari byo bari barasabwe byo kubaka za utubyiniro dufite sound proof insengero zari zasabye kujya ibintu biri sound proof bitewe n'amasaha basengeramo n'ibindi bamwe barabikoze ariko gushyira mu bikorwa nibyo itegeko nibyo bitakozwe neza murebe byaje impamvu byaje nuko hari abantu bakomeje gutakamba gusaba kuvuga bakavuga bati twebwe ntitusinzira abantu utangiye gufata igitutsi bakagukangura mu kanya bakongera bakagukangura hakaba haje abandi byose byagiye bigaragazwa ndetse n'ibintu bibera muri za karitsiye byinshi bikazana urusaku abaturage baba babigaragaje ahubwo nuko babigaragazaga wenda abantu ntibabumve ko nabo bafite uburenganzira ikindi nanone nagira ngo nanavuge ko baza kubireba mu buryo bw'ikoranabuhanga hari urusaku rutabangamye abantu biterwa n'igipimo ibyo bita decibels barazipima bakamenya ngo uburemere bw'urwo rusaku n'ingaruka rugira ku bantu bingana gute naho ngaho biri ku buryo uri kure urusaku niyo rutakwegereye rukaba rutakubangamira ariko ibyo ngibyo byagiye bigaragazwa n'amategeko nayo yari yabitekerejeho mbere y'igihe kandi usibye no kuba byakwitwa amategeko niyo byaba bitaritse mu itegeko umuntu akaza kuba ati njyewe ntabwo ndyama ntabwo mbaho either wamwimura cyangwa se mukumvikana uburyo nawe azagira uburenganzira bwe gusa havamo ikintu cyo kuvuga ngo hari abantu babangamiwe n'umuryango w'abayisilamu umuryango w'abayisilamu turawemera kandi bakora neza bafite ibikorwa byiza bakora ndetse bafite n'impinduka bazana mu myitwarire y'abantu ibikorwa byabo birashyigikiwe cyane mu buryo ubwo ari bwo bwose icyo ngicyo cyabaye rero nicyo kigomba guhinduka kandi nabo barabyemera
nta nubwo abayobozi babo nta nubwo banabifiteho ikibazo ariko iyo bintu byabaye bituma abantu babitekerezaho cyane akibaza ibintu byabayeho kuva kera nibwo abantu babonye koko bigomba guhinduka ariko igihe ibintu byagaragariye nicyo gihe bihindukira